nzanezerwa mu ijuru. Igihugu kirahari Yesu yaravuze ngo iyo hatabaho mba mbabwiye, yarabitubwiye ati ngiye gutegura aho muzaba mu gihugu cy'amahoro, aho badapfa ndahakunda, niho umwami wanjye aba kandi tuzabanayo, ningerayo nzamuhobera uwo mwami, nzamuhobera ndeba na za nkovu, ningerayo nzabaramutsa bera, nzabahobera shira urukumbuzi, baranyishimiye aho badapfa, baranyishimiye aho badacumura, igisigaye ni kimwe nukumva impanda cyangwa nkarindira igare ryanjye, igisigaye ni kimwe nukumva impanda cyangwa nkarindira igare ryanjye, nzagenda neza amaboko siga imiruho yo mu isi, nzaguruka nyisige nisangira aho bankunda, ningerayo nzamuhobera uwo mwami, nzamuhobera ndeba na za nkovu, ningerayo nzabaramutsa bera, nzabaramutsa shira urukumbuzi, baranyishimiye aho badapfa, baranyishimiye aho badacumura, igisigaye ni kimwe nukumva impanda cyangwa nkarindira igare ryanjye, bazanyakiriza impundu bati nguwo aratabarutse, azafata umwitero we aduhanagura amarira. Haleluya, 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 haleluya. Ndumva ndi mu mavuta yo gukumbura gakondo yabera, ndumva nshaka kugukumbuza gakondo yabera. Mva Mana ishobora byose, ndumva mfite ibihe by'Imana muri jye. Gakondo irahari, abera turahari, ijuru ntirizabura barijyamo turahari, twemeye kuzinuka ibyo mu isi tubireba nk'ibibambye nabyo bya Yesu we, ni zahabu tuzajya mu ijuru, tuzajyayo pe, imbona nkubone tuzajyayo. Imana ihabwe icyubahiro. Yo nari ninjiye mu mwanya wo guhimbaza Imana no kuririmba, muratubabarira n'icya kirere, ariko muhumure mu ijuru hari Imana. Nari mfashe iminota yo kubanza kuririmbira Imana, ndabikunda cyane. Ibihe byose mba numva biri muri jye yo guhimbaza Imana, kuyitaramira, kuyisenga. Ariko namwe ndabizi ko mwafashijwe muca inyuma, bamwe mukabinyandikira muti Imana iguha umugisha. Ririya jambo ndarikunda ryo kunyereka ko mwafashijwe. Nababwiye ko ndi umukozi w'Imana kandi narangiza nkaba n'umukozi wanyu. Ndi umukozi w'Imana nkaba ndi umukozi wanyu. Icyifuzo cyose muzampa nzagisengera, haba muri aya masengesho, haba no mu yandi tuzasenga, haba ku giti cyanjye by'umwihariko. Numva yewe nkunze gusenga kuruta ibindi byose kuko nzi icyo bimariye. Ndabakiriye mbikuye ku mutima, mbanezerewe. Imana ibahereze umugisha. Abamaze kugera hano ndetse n'abanditse, murakoze, muri abantu b'intwari, muri intwari rwose. Sinabura gushimira abantu mumaze kugera hano no kwandika. Ntabwo ndi bubavuge bose, ariko Nowera Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha. Yo, Imana iguha umugisha cyane. Mu bintu byinshi wanditse, hari ikintu wanditse numva ndi butindeho. Ikindi Imana nibuze kurakara, mbega ntirakare, itugirire impuhwe nibamba Abanyarwanda turi muri Malawi,
twongere tugire ijambo, twongere dusubire mu mirimo, twongere kugenda tutikandagira. Ibi bintu byo kugenda mwikandagira mu kanya turaje dutanga ikirere cyizaho rwose. Imana iguhe umugisha Nowera waje uvuga ngo turahabaye. Iki cyifuzo cyawe rwose cyo kwagurirwa imbago nk'izo yaguriye Yabesi, uburinzi bw'Imana burakubaho ndetse n'umuryango wawe n'inshuti zawe n'abavandimwe. Nta nubwo wikunda, uzirikanye umuryango n'inshuti n'abavandimwe. Ibi biri bukore. Byukusenge ndakwakiriye, uragira uti turahabaye muntu wacu. Imana isingizwe, Imana isingizwe pe. Kamana Baritazari karibu cyane, nanjye urambwiye uti karibu umukozi w'Imana. Yo Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Joseph avuga Imana ati Shalom mutumishi. Nukuri pe, Shalom rwose, Shalomeka. Zamara TV yahageze ati ikaze mushumba, urakoze ugubwe neza. Rwema nawe ati haleluya turi kumwe, habwo umugisha. Donata ndakwakiriye, aragira ati Imana ishimwe mubyeyi wacu, amena, ntacyo twaburira kwa data. Nibyo yo Nowera kandi ukomeze wisanzure, aragira ati ntituzabura amahoro kwa data mu ijuru. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Esther uragira uti amen, amen. Yesu ashimwe, ikaze mukozi w'Imana. Esther wakomeje kumpa ikaze, kandi nanjye muri amasengesho y'ubutayu mbahaye ikaze. Nimugira niyerekwa kuri izo nimero twohereje, biremeye gukoresha impano zanyu nkuko nanjye ndi gukoresha izanjye. Shobora kuba mfite impano kubasengera, namwe bamufite impano yo gusapotinga, yo kunsapotinga kugira ngo nanjye nkomeze nshakisha amavuta. Byukusenge Imana iguhe umugisha ati twararyohewe, nibikunda mwazakongera amasaha pe. Ayiwe ati nijoro wagiye utadusubije twese. Nibyo, ariko Imana izabidufashamo kubera n'igihe dukoreramo hari abantu bankurikirana bari ku isi yose tudahuza amasaha. Umuntu abagira ngo basogongereho gake bajye mu kazi, ariko hari igihe tuzajya dutegura amasaha menshi tugahuza urugwiro. Yo wakoze cyane, wakoze cyane. Imana iguhe umugisha Rwema, Imana ikomeze kuguha umugisha mwinshi cyane. Imana ibahe umugisha. Tuzazamukana Isiyoni, yagufashije no korasi Rwema, habwa umugisha mwinshi. Ati bigatuma mpakorera, tuzajya tuhakorera tunahakumbure. Ijuru ryahumuye Nowera rwose gubwa neza ndakwakiriye. Turi mu masaha yo kwakirana, tugeze muri aminota yo kwakirana, mugubwe neza. Ati muhira ni bugufi tuzanezerwa. Imana ishimwe cyane. Esther ukomeze ugubwe neza. Yo arangiye ati Esther ambwiye ijambo ryiza ati Imana iguhe umugisha kubw'umurimo ukomeye ukora. Nibyo, Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha. Uyu murimo urakomeye. Umuntu abirebye arabona isaha imwe ari nke, ariko uhaye agaciro umurimo ukomeye ndi gukora. Nawe uretse Imana yampamagaye kabinshyiramo ikampa n'imbaraga zabyo, wagukizame mu isaha imwe ngo uyobore iteraniro, nta baririmbyi bakunyurizamo, nta muvugabutumwa, ntaki. Birakomeye, birakomera ko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Nawe se ndahimbaza, ndabyina, ndafashwa, ndasenga, ndakira. Uyu murimo urakomeye rwose. Este wabibonye, urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Brandine turakwakiriye cyane, ati haleluya, nashimwe Yesu. Nowera Imana ikomeze kwagure. Arina nibigira ati haleluya, ndabizi wafashijwe cyane, uri umunyamwuka kandi uri umugore w'intwari Imana ihagurukije muri iki gihugu no hanze yacyo no ku isi yose. Yego, Imana ikugabije isi. Imana ibaha umugisha, mugubwe neza cyane mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo. Turakomeza kwakirana n'ubundi, ariko reka nakire abantu bankurikiranye batanditse. Barahari batanditse. Imana ibaha umugisha, ndabanezerewe cyane kubw'ubwo butwari. Ndakira inshuti zanjye ziri
mu mpande enye z'isi, ndakira abantu bari muri iki gihugu cy'u Rwanda, ndakira abantu baho mvuka, abantu baho ntuye, ndabakire mu izina rya Yesu. Mugubwe neza muri aka kanya. Ndagira ngo twinjire mu bihe byo gusenga, twinjire mu bihe byo gusenga. Nari mbanje kubakira kugira ngo twinjire mu bihe byo gusenga. Aho uri urasengana nanjye mu kanya, turi buze nyuma y'ijambo Mwuka ashyize muri jewe, turi buze gusengera ibyifuzo cyane, byifuzo cyane. Urakoze gushima Aline, urakoze, Imana iguhe umugisha. Turi buze gufata umwanya wo gusenga kuko hari ibintu turi buhananure byiparitse mu birere, hari imbaraga tugiye guhirika, hari ibintu tugiye kurangiza. Ndumva turi bwigire nk'ibimine nk'ibifaru bya kirimbuzi, turi burimbagure ibintu byose byitambitse mu kirere kuko turashaka kubona itandukaniro ry'ukwezi tugiyemo nuko tuvuyemo, kuko turashaka kwinjira mu kwezi gukomeye. Hano mu Rwanda turi kubyina intsinzi. Iyi tariki ni tariki y'amateka Imana yaduhaye igihugu ya mbere Ukwakira, ni tariki duserebura, ni tariki tuvuga ko yera, tuvuga ngo warakoze, wadukuye kure, wakwiye igihugu mu kaga. Turashimira kandi na leta y'u Rwanda uburyo idufasha umutekano, itadukomakoma, itatubuza. Mana yanjye, mugeze ahantu mba ndi gusakuriza, hari abajya bazamuka bamanuka bakambwira bati hari aho twageze turakumva twanga kugenda. Hari abambwira bati mwoka byara mwe musenga buri wa kangahe, hari igihe muzajya kubona mubone hano hari timu yaje kubakurikirana. Imana ibaha umugisha. Aleluya. Ndagira ngo rero dusenga Imana yaremye ijuru n'isi, ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Ukunda Imana ndabizi, ariko ndashaka gufata umunota umwe wo kongera kugukundisha iyi Mana kurushaho. Turashimira uburyo ijya mu nda ikegeranya ibyo igomba kwegeranya, ititaye ku bintu twariye. Inshuro nyinshi tutazi aho byakorewe. Abakunda kwigura ibiryo muri alimentation, abakunda kwigurira ibiryo hirya aho utazi uko byakozwe. Iyi Mana ikajya mu nda igakora ubutabazi mbere yuko bikugiraho ingaruka. Iyo Mana ihabwa icyubahiro. Iyi Mana iri kuturindira abana kugeza izi tariki tukaba twumva amahoro ku mashuri. Iyi Mana itugaburira ititaye ku mafaranga twinjiza. Ufashe biki ukajya wandika amafaranga urya buri kwezi, aruta cyane yuba winjije ibi n'ubumana. Imana ishimwe cyane, kandi ndifuza ko mu mperezo zanyu habamo amavuta. Ndifuza ko mutinyika. Ndashaka abantu tubana hano kubabona mu kirere gitera ubwoba. Gitera ubwoba. Apana giteye ubwoba, gitera ubwoba. Imana ibaha umugisha. Ku buryo uba mu kirere gitera ubwoba n'umurozi muhuza imboni akarwara ikizungera. Ndashaka kugutereka mu kirere gitera ubwoba, n'umuntu uciye ku rugo rwawe afite impamvu mbashaka gukora agafatwa n'ubwo bwoba. Donc ugatera ubwoba. Tandukanya ikirere giteye ubwoba n'igitera ubwoba. Wowe ukajya utera abantu ubwoba, ukagira iterabwoba ryo mu mwuka, wakubitana n'umuntu w'umugizi wa nabi akagira ubwoba akabona wanamuhitana. Nguteretse mu kirere gitera ubwoba ku buryo ni kuzimu nibohereza imbaraga zikurwanya, zisanga waparitse. Ndashaka kugushyira muri parking y'ikirere gitera ubwoba mu izina rya Yesu. Zamuka muri icyo kirere gitera ubwoba, dusengeraho ku buryo uzajya uzamura isengesho n'ikuzimu rikabatera ubwoba kandi rikamenagura ibihome. Isengesho ridafatwa, amina, ritagira umwuka urifata, rifite protection. Isengesho rizamukana n'umuriro kubera ko ari isengesho ryasenzwe n'umuntu utera ubwoba. Karibu dusenge Imana. Mwami nyiribihe, baritazararagira ati icyo kirere ndakijyamo. Nguteretsaho n'abandi bose baraha, mbateretse muri iki kirere gitera ubwoba. Duteye ubwoba ingabo zose zari ziduhagurukiye. Mwuka wose wari uhagurukiye aba bantu tuwuteye ubwoba. Duteye ubwoba bamaze iminsi baduhindisha umushyitsi. Duteye ubwoba bafite dosiye zacu. Duteye ubwoba aho dukorera ntihakagira umuntu uhahangara. Aleluya. Twiteretse mu kirere gitera ubwoba abakonikoni. Ikirere gitera ubwoba amahembe bohereza mu miyaga.
ikirere gitera ubwoba za Nyabingi, ikirere gitera ubwoba Ibitega, imyuka y'abarangi turayitigishije, myuka y'abacwezi turayitigishije, myuka y'abakonikoni, myuka itambuka mu njangwe, mbaraga zikorera mu bikoko abantu bakindura ibikoko bakaza gutwara amakuru, myuka ikorera hejuru y'amabati ibintu bikameneka hejuru mu kirere nk'amasaka. Iyi myuka ikorera muri ibi birere tuyiteye ubwoba, tumanuye amadarapo yose y'abadayimoni, ay'abakonikoni, ay'abapagani, ay'abaturwanya, imyuka izerera imwe Paulo yavuze tuyinesheje tutavuye aho. Turi muri aya masengesho y'ubutayu tunesheje imbaraga abakonikoni bagendana, abaturogera amazu akabura abapangaye. Iyo myuka turahanantuye, imyuka ikorera mu badayimoni batuma abakobwa bagira icyangiro umuntu akaba atababenguka. Iyo myuka tuyiteye ubwoba, duteye ubwoba abantu bavuze ko ntacyo tuzageraho, dukoresheje natwe iterabwoba ry'umwuka wera. Duteye ubwoba imbaraga zarwanya aho duherereye, kirere cyacu duhagazemo nk'abafite imbaraga z'umwuka wera zishyigikiwe n'amaraso ya Yesu. Tutire bosayo tushere bosirege enerege takita godaya. Kirere cy'Imana nikimanukira ku muntu wese uri aha hantu, kirere cyawe Mana nikimanukira ku muntu wese wageze aha hantu. Turubika imyuka y'abadayimoni, turatesha agaciro gukora kwabo, tuzamuye ibendera ryawe. Warapfuye urazuka Yesu we, ibi ndabikubahira, warapfuye urazuka. Kandi ntabwo wapfuye forode, ntiwanazutse forode, ntabwo ibintu byawe ntibyabaye mu ibanga. Ibintu byawe ntibyabaye mu ibanga, byabaye ku mugaragaro. Wabanje gukora imirimo, ukajya utanga abagabo, ukababwira uti nyuma y'iminsi 3 iyi nzu yasenyuka ikongera ikubakika. Wakoze umurimo, uricara umunsi umwe mu rusengero, bene wanyu barakubura na Mary wawe arakubura, bazunguruka karitsiye z'ibyaro iz'umujyi, bazunguruka ahantu hose barakubura. Wagiye mu kazi nk'uko nguko abantu bambuza ndi mu kazi, barangije baraza barakubwira ngo Mary wawe ari hanze ari kugushaka, ubasubiza ijambo nakunze, urababwira ngo mama na bene wacu nabangaba turi kumwe. Bigaragara ko wakoze utitaye ku miryango, wakoze ntacyo witayeho, intego yakuzanye wayigezeho, wari ufite gahunda yo gucungura umuntu. Urukundo rwawe rurahebuje, iki nzakikubahira, nzavuga kugira neza. Uri umwami witanze, ntaho usize, ushora urupfu mu buzima bwacu, urapfa kubera twe, uremera umena amaraso. Ibi bintu bishora mu rupfu kugira ngo tuzidegembye. Ibi ndabikubahira Mana. Mwami Yesu we, mwami Yesu we, waravuze ngo uzaturwanya uzamurwanya, uzatugendaho uzamugendaho. Nanjye reka mbikubwire, nkubwire ijambo ry'urukundo. Uzakuvuga nabi ntazankira, uzakuvuga nabi azambona, nanjye nzahagarara mu cyuho. Uzapfobya amaraso yawe tuzaserera, uzahakana urupfu rwawe uwo ntazankira, uzahakana ko wapfuye ukazuka tuzahangana. Nzavuga urupfu rwawe, mvuge kuzuka kwawe. Ibi bintu si igipindi, uri umwami mwiza. Uku turiho tubikesha amaraso, akagasura ni amaraso, iyi myidegembyo ni amaraso. Tugushimiye amaraso yagize umumaro, amaraso yaduhuje nawe. Konegisiyo y'amaraso ituma badushaka ntibatubone. Iyo turi muri konegisiyo y'amaraso yawe, uduhagurukiye wese ashiduka apfuye atazi icyo azize. Ndagushimiye, waje ufite urukundo n'impuhwe nyinshi, uzi ushaka icyari cyazimiye. Waremeye ushora imbaraga kuri Sawuli, yarazengereje ubwoko bw'Imana, umukaragira mu muhanda ujya Damasiko. Yesu ndakwemera kuko hari aho wageze ukajya ukoresha n'imbaraga za gikaratika. Uramukaraga umukoma hasi, umukomye hasi ntacyo wavuganya nawe, ahubwo konegisiyo zawe zahise zimwinjiramo. Amenya kuri Kristo, atakavuga ngo urinde mwami. Iyo waje biramenyekana, n'abapagani barakumenya. Iyo waje ku buzima bwacu n'umuntu uturwanya, amenya ko wahageze. Gera aha hantu kuri aba bantu dutaramanye muri ubu butayu. Yahabyutse ahinduriwe izina, aragenda avuga ubutumwa bwiza. N'izi saha ibyo yanditse n'ibyo yakoze. Paulo we, wakoze ibintu by'indashyikirwa.
igendera uruhuka amahoro, wazungurutse mu Ikorento, warakoze ukora uri umugabo ufite urukundo, ukora utoza abantu, utoza ba Filimoni, ukajya utuma ba Onesimo, wakoze umurimo, wakubitaraga hakurya, abo watoje ukabakubitira hakurya, ukageza ubwo bakumbura, ukavuga ngo muntahirize, wakoze umurimo neza, utandukanye n'abagabo bino biharira gatuti, bakiharira amatangazo, bakiharira kuririmba, bakiharira ibintu byose. Iyo bapfa ibintu byabo biraferinga, iyo basibye birapfa, iyo buri indege birapfa. Paulo we wakoze umurimo neza, waba umunyabwenge yakwigiraho, wakoze nk'umuntu wahuye na Yesu. Ahuri nawe uruhuke, ugubwe neza, utuze. Ndahari, ndi umugore, nzakora imirimo wasize utarangije. Ibi byose ni amaraso, tubikesha amaraso, tugenda mu maraso, turyamye mu maraso, twicaye mu maraso ya Yesu. Niyo mpamvu umuntu wese uduhagurukiye ntibikunda, asanga tutabonetse. Kubera iki? Turi mu maraso. Ibyo bamaze kudukubitisha imitwe yakagombye kuba yaramenetse, ibyo bohereje mu mbavu zakagombye kuba zaramenetse, zihangana n'amaraso yawe. Habwa icyubahiro. Tuguhaye icyubahiro, kigitaramo cyawe tuguhereje icyubahiro. Akira icyubahiro, akira ishimwe ryawe. Haleluya. Waje ufite urukundo, ugera aho abapfuye barurazura, ugera aho abaremaye barurazura. Waje kandi utamenyerwa, hari aho wageze batangiye kukumenyera. Umugabo umwe ashaka kwigana ibyo urimo, uca hejuru y'amazi, nawe atinze mbikore, utibikore. Ageze mu nzira biramucanga, atangira gutekereza ibyino mu isi biramucanga, ararigita. Arangije aravuga ati reka mva aho uri kuko ndi umunyabyaha. Ntabwo wigeze ushaka ko abantu bakumenyera, kuko urukundo wazanye rwerekanaga ko umuntu wese ashatse yakwiyumvamo ariko atakumenyereye. Ndagushimiye kubw'amaraso yawe. Pera umugisha aba bantu dutaramanye, kirere cyabo nigifunguke, ibyanze byemere, imbaraga zawe zibakoreremo, imbaraga zawe zibagenderere. Urakoze, ndagushimiye kubikoze neza mu izina rya Yesu. Amina, amina, amina. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Yo, reka nsome kutuze mbabwira ijambo tugiye gusoma. Mfite amakuru aryoshye mu ijambo ry'Imana. Ndifuza kuba hafi, nkakubwira ibintu tugiyemo muri aka kanya. Tugiye gufata iminota 10 cyangwa 12 gusoma ijambo ry'Imana. Iryo jambo ni ijambo ririmo kuvuguruza, hari ibintu tugiye kuvuguruza. Twagiye mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel igice cya 6 umurongo wa 9. Daniel igice cya 6 umurongo wa 9 avuga ngo nuko none Nyagasani, hamya iryo tegeko ushyireho ukuboko ku rwandiko rwaryo, kugira ngo rye kuzakuka nk'uko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Mbaza ngo twinjiye mu kihe kirere? Twinjiye mu kirere cyo kuvuguruza. Haleluya. Twinjiye mu kirere cyo kuvuguruza. Aya yari amategeko y'Abamedi n'Abaperesi bahagazeho, bateyeho kashi, basinyiye, bashyizeho indahiro ko amategeko yabo atazakuka, atazavuguruzwa na hato. Natwe twinjiye mu kirere cyabo. Mana yanjye, twinjiye mu kirere cyabo. Kuri aya mategeko bashyizeho atazavuguruzwa, aya mategeko bashyizeho atazakuka. Ndikumva ndi mu mwuka, ndi mu kirere cyo kuzamuka mu mategeko bashyize ku buzima bwawe ngo atazakuka. Ninjiye kuyakura. Kigikira unkurikire mu mwuka, uzamuke mu cyumba cy'umwuka, nkubwira gatendo tugiye gukora. Tugiye kuvuguruza amategeko, tugiye kuyakura. Turayakura pe, turayakura, turayavuguruza. Hari amategeko bashizeho, hari ibintu baremye ku buzima bwawe, baravuga ngo uzashaka ubabajije. Kandi mu bantu turi kumwe mu butayu, hari abantu bampaye n'icyo cyifuzo cyuko batinze gushaka. Ni benshi bavukana, abandi umwe avuka ukundukwe, bari hejuru y'imyaka 40, abandi 38 bari hejuru yayo,
aba bantu batinze gushaka, bamwe harimo ubushake bw'Imana, abandi harimo amategeko y'abamedi y'abarozi n'abakonikoni bavuze ngo ntimuzashaka, muzashaka mubabajije. Ubu aka kanya mfatikanije nawe kwinjira mu kirere cyo kuvuguruza. Ijambo twinjiyemo nonaha niryo kuvuguruza. Fasha kumvira ijambo riraremereye. Kuvuguruza, turavuguruza mu izina rya Yesu. Tugiye kuvuguruza. Baravuze ngo aha ntiwaharenga kubera abapfumu bakorana nabo, kubera imiti bishingikirijeho, kubera amafaranga badushoyeho, bababwira ko babishoboye. Nibyo koko ibimenyetso by'uko bari babishoboye biragaragara, biranahari. Ariko tuzamutse mu kirere cyo kujya kuvuguruza. No kuvuga ibi bintu babishizaho tudahari. Banabishyiraho ntabwo batumenyesheje. Ariko aka kanya turi mu masengesho y'ubutayu, twinjiye mu birere bivuguruza. Ndakumva Nyagasane, Mana waremye ijuru n'isi. Ndakumva unshigikiye mu birere byo kuvuguruza. Kuvuguruza. Ubu hari umuntu wagututsi bitutsi, ndetse uwo muntu ukurikije n'igipfano mu maraso harimo n'ibintu by'imivumo, n'ibitutsi bivanyenze n'imivumo. Yarakuvuminye ashyiraho ngo arakuvumye, avuga ubwoko bw'ibyo akuvumye, nizi sahura cyarwana nabyo. Yakuvumye kudakira ko kurakora ntukira, yakuvumye kudashaka koko ntushaka, yakuvumye kutabyara koko ntubyara. Ariko ndagutangariza ko aka kanya Imana mpa amavuta yo kwinjira mu kirere cyo kuvuguruza. Arine yatangiye kubyumva ati turayavuguruza mu izina rya Yesu. Ati n'amategeko ya karande turayavuguruza mu izina rya Yesu. Tinda aha hantu Imana igumugisha watangiye kubyumva, kandi nawe utangire ugira ibintu nka 2 ku buzima bwawe cyangwa 3 uvuguruza. Uvuguruza ariko umuntu atinyuka avuga ngo uzapfa udakize, none umaze imyaka irenga 5 ukorera amafaranga menshi nturakira. None ndavuga kuvuguruza ugashaka kugira ngo ibintu tujye kuvuguruza biranoroshye? Ntabwo byoroshye. Turavuguruza. Bicaye ahantu banywa kave, bakunyweraho. Uzi ko abana kunywereyeho, bakunyweraho akave. Barangije ibaza kugira ngo bakuvuge nibarangiza bakumanuza kave. Bakora umuterekero bati tumuhagarikiye aha, ibyo tubihagarikiye aha ntabwo azarenga. Turabavuguruje kwa General Yesu. Baritazari we bango kumfasha kubavuguruza. Turimo neza mama, turabivuguruza pe. Ushizeho pe. Tugiye kuvuguruza abantu bavuze ngo nunatwita zizajya zivamo uvunikira ubusa. Ashyiraho n'ibimenyetso koko. Hano ndi kubona umuntu umaze gukuramo inda 2. Imana iramunyeretse. Izo nduri gukuramo uri kuzikuramo bitewe n'abantu babigizemo uruhare. Abo bakonikoni twinjiye mu kirere, amadokima yabo tuyinjiyemo, twagiye kubavuguruza. Turabavuguruje pe. Amina. Turavuguruza. Reka mbabwire, turavuguruza ikibyimbya kimeneka. Tugiye kuvuguruza. Bya Mungu we ngwino banguka tuvuguruze. Twagiye este, twagiye turavuguruza. Tugiye kuvuguruza ibyo bavuze. Bosi wawe yaravuze ngo ntazakongeza ko kumaze imyaka myinshi wembwa agashara kangana urwara. Tugiye kuvuguruza iryo jambo bavuze, iryo jambo bavugiye mu nama tudahari ry'uko utazongezwa. Turavuguruza. Girutya. Turavuguruza. Turabavuguruje. Turabavuguruje. Kandi ndumva ndi mu mwuka wo kuvuguruza pe. Wubaka inzu ngo gutungane n'abana. Hari umuntu ndi kubona uri mu gihugu cy'i Burundi wubatse inzu. Uyu muntu yubatse inzu si umwe ni na 2. Hari wari wampaye cyifuza ariko mbonye abandi 2. Yubatse inzu nta mupanga ujyamo ngo amwishyure. Nugiyemo amwishyura nabi. Barazisenya ahubwo bakava musana. Ibi bintu n'umupango w'abarozi, n'umupango w'abakonikoni bakugiriyeyo. Ariko aka kanya nanjye ndahageze, ndavuguruje.
ndavuguruje no mukebo kabarozi, ndavuguruje n'ibyo bategura ndabivuguruje, nicaye hano mu butayu mu izina rya Yesu. Nowera Umuhoza aragira ati ndavuguruza bavuze ko ntacyo nzimarira, ati ndi no gufashwa. Abo nabo turabavuguruje. Ntacyo uzimarira se, bari baza kazaba kuri no tariki, bari bazi ko Imana izantegeka gusenga amasengesho butayu ngo naka kantu kazemo ko kuvuguruza. Turavuguruje mu izina rya Yesu, turavuguruje we aho urigira utya, turavuguruje. Vuguruza bavuze ko utazashaka, vuguruza koma mu mashi byiyambure, vuguruza bavuze ko uzapfa ntacyo ugezeho, vuguruza bavuze ko uzapfa udakize, vuguruza yababa vuguruza we, vuguruza bavuze ko iwanyu nta kizahava, vuguruza. Turavuguruje mu izina rya Yesu, turabivuguruje. Byo bavuze mu rurimi rw'icyongereza turabivuguruje, byo bavuze mu rurimi rw'ikigande turabivuguruje. Turavuguruje. Ndi kubona umuntu uri Bugande wacecetse ari kunyumva, uyoboye itorero ryawe ku cyumweru kimwe haza abantu benshi, ejo bakabura, ejo bundi bakongera bakisuka, mu minsi mike ukagira ngo n'umuntu uje agahoha umuyaga ubajyana. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo hari ibintu bataye aho ngaho mu rusengero, ibyo bintu biri no ku ntebe wicaraho. Ikindi mu kuboko kw'iburyo usohoka mu muryango munini hari ibindi bihari. Nicaye hano mu butayu mu gihugu cyambyaye, ndabivuguruje kandi nta nubwo bizongera kwemera, ndabivuguruje ubutazongera kwihuza, ndavuguruje pe. Data we nuko bwije ndumva nahaguruka nkirukanka ngavuza induru. Ndimo kuvuguruza ibisekuru by'iwanyu, za karande z'iwanyu, ibintu by'iwanyu bagwekenyesheje amasaka bajya kukuraguriza utabatumye. Ibyo bintu byose byakugizeho ingaruka, nabyo ndabivuguruje. Ndavuguruza akanwa k'abapfumu bahora bakujyanamo, ndakavuguruje. Ibintu bya karande z'iwanyu zikugendaho n'izisaura cyarwana n'imbaraga z'iwanyu, nta ruhare wabigizemo, ibi ndabivuguruje, nabyo ndabivuguruje. Ndavuguruje pe. Imana ibaha umugisha we. Ndavuguruza ibyamvuzweho byose bibi we, urakoze kubyumva Rwema we. Vuguruza we, ndavuguruje. Nuwira ati mpomba mu izina rya Yesu, vuguruza. Turabivuguruje byose tubitesheje agaciro. Tugiye gusenga Imana, tumaze kujya mu kirere cyo kuvuguruza. Ariko mbere yo kugira ngo dusenge, reka mbabwirire rimwe kugira ngo dusenge. Naraye mbwiwe n'umwuka w'Imana ko tugiye gutegura amasengesho yo ku Karago iminsi 3. Aya masengesho yo ku Karago iminsi 3 Imana mpaye umurongo tuzasengeraho. Ni iminsi 3 amasengesho yo ku Karago tuzatangira ejo. Y'iminsi 3 Imana mpaye umurongo ngenderwaho tuzasengera. Ayo masengesho ateye atya: tugiye ngo kurwana n'umwuka wo guhora. Muri iyo minsi 3 tugiye kurwana n'umwuka wo guhora. Ubutumira bene wanyu, ubutumira inshuti zawe. Ndakwinginze amasengesho uzayabemo, uzakuba kabero. Nubundi tuzajya dutangira isaha, ntituzahindura isaha. Aya masengesho y'iminsi 3 yo ku Karago, utumira umuntu wese nkubwire ukuntu umwuka yabinsobanuriye. Na masengesho y'umwuka wo guhora. Turi kurwana n'umwuka waje guhora. Imana yambwiye ngo mfate iminsi mbasengera, ariko namwe turi kumwe mbasengere muhari, ngo mpangane n'uyu mwuka waje guhora. Uyu mwuka waje guhora umeze uti? Wabonye akazi pe, turabishimira Imana ko akabonye. Ariko umwuka wo guhora ntutuma hari icyo amafaranga kumarira. Uri mu kazi, ariko umwuka waje guhora ntutuma hari amafaranga hari ikintu akumarira. Icyo kintu tuzagisengera. Uyu mwuka wo guhora, wabonye urubyaro ariko umwuka wo guhora yabateje kukunanira. Imana nyeretse ko muri kurwana n'imyuka yaje guhora. Irambwira ngo tumare iminsi 3 twicaye ku Karago.
dukubita uyu mwuka waje guhora. Wabonye inzu, ariko nubwo wabonye inzu nta kikumariye, n'ubundi aho wishyuraga ntukiyabona. Nubwo wabonye inzu yisonzeyemo, ishimwe ry'inzu ryarabonetse, ariko umwuka wo guhora ngo uyiririremo. Uyu mwuka muri mbirimbiri, uyu mwuka muri mbirimbiri niwo nshaka ko twinjiramo tukarambya ku karago, tugakoresha imbaraga zo guhora. Wabonye visa pe, ni byiza waranagiye wagezeyo, ariko umwuka wo guhora uguteje gukenera iburayi. Ukeneye iburayi. Ngayo nguko ngibyo ibintu tugiye gusengera muri ayo masengesho y'iminsi 3 Imana yantegetseho ku karago. Reka twigarukire mu murongo wacu wo kuvuguruza. Uyu munsi turi mu kirere cyo kuvuguruza. Iryo ni itangazo narimitishijemo ryakagiye kuba ku munsi w'ejo rugiye kwambikana. Tugiye guhora, tugiye guhora, tugiye kwambara intwaro zose z'Imana, tugiye guhora. Ariko isaha n'uyu munota turi muri gahunda yo kuvuguruza ibyavuzwe kuri wowe. Turi gahunda yo kuvuguruza amatangazo yatangajwe, turi muri gahunda yo kuvuguruza amatangazo bamanitse, turi mu kuvuguruza iby'akanwa kabo karekuye, turi mu kuvuguruza iby'ibikorwa byakoze, turi mu kuvuguruza. Tugiye gusenga bahafi batayari, harabura iminota 2 ngo twinjire mu kirere cyo kuvuguruza. Turi mu kuvuguruza iyi myuka ituma wiga ntumenye. Turi kuvuguruza iyi myuka ituma umuntu apanga kukugirira neza bikarangirira mu bitekerezo ntabishyire mu bikorwa. Tugiye kuvuguruza, tugiye kuvuguruza, turavuguruza pe. Ndumva ndi mu mavuta yo kuvuguruza. Ayiwe, ari n'Imana iguha umugisha ati gumamo. Twatangiye no kwerekwa byinshi. Ahubwo uyu ni umuhanuzi kazi ndamuzi, uyu ni umukozi w'Imana ndamuzi, afite amavuta ya gishumba. Ndabizi mukanyura ama raporo y'ibyo weretswe, hanyuma dutangire dusukume muri iyi minsi tugiye kwinjiramo iminsi 3. Ndabizi ibintu bigiye kubaho. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari imbaraga, imbaraga ziruta izindi imbaraga zose, izo ni za Yesu. Genda gutyo muri yo ritime mbabwira imbaraga zije kuvuguruza. Hari imbaraga, imbaraga ziruta izindi imbaraga zose, izo ni za Yesu. Hari imbaraga, imbaraga ziruta izindi imbaraga zose, izo ni za Yesu. Uwo bikundira apfukame, uwo bikundira senga agenda, uwo bikundira yicare, uri kuri vora akomeze yambarire kuteri, uri mu kazi akomeze yambarire izo kuteri, biremewe. Tugiye mu mavuta yo kuvuguruza. Ibyo bigira banga kukongeza, turavuguruza. Ibyo bigira bagushyira ahantu hamwe muri serivisi y'ibintu tize, tugiye kuvuguruza. Tugiye kwinjira mu mavuta yo kuvuguruza. Magambo bavuze turayavuguruza, ibyo batuye ku bana bawe turabivuguruza. Tugiye kuvuguruza, tugiye kuvuguruza, turabivugiriza induru. Tugiye kuvuguruza, turavuguruza, turavuguruza, turavuguruza. Shererereremo tutaya ndambitse ibiganza kuri aba bantu. Ndavuguruza amagambo babavuzeho. Aba bantu wampaye ngo mbasengere muri amasengesho y'ubutayu, urambwiye ngo twimuke mu kindi cyiciro, udukubise isiri ngo twimuke mu kindi cyiciro tujye mu masengesho yo guhora. Ariko aka kanya urambwiye ngo nimvuguruza ibintu babavuzeho. Ndavuguruza ijambo ry'umurozi, ndavuguruza ijambo ry'umukonikoni, ndavuguruza ijambo muganga yavuze ngo ntiyabyara niyo yajya i Burayi. Ndarivuguruje. Ndavuguruza ijambo ryavuye mu kanwa tudashaka, turarivuguruza. Ndavuguruza uyu muntu wavuze ngo uri ikigoryi, ndabivuguruje uri umunyabwenge. Ndavuguruza nkurambitseho ikiganza, ndavuguruza uyu muntu wavuze ngo ntacyo uzimarira, ndabivuguruje uzakimarira. Ndavuguruza uyu muntu wavuze ngo uzapfa udakize, ndabivuguruje uzakira uhinduka umuherwe. Ndabivuguruje mwijwi ry'umuhanuzi kazi Imana ahamagaye. Ndavuguruza uwavuze ngo urakagenda uzabone, ndabivuguruje nguhesheje kubona amahirwe n'ubuzima. Ndavuguruza, ndacyavuguruza, ndavuguruza umuntu wavuze ngo abana bawe
bawe ntibaziga, baziga, ndabivuguruje, baziga bagere ku migabane yose. Ndavuguruza ibirere by'abakonikoni abavuze ngo ntituzakira, ndabivuguruje, ndavuguruza iri jambo bavuze ko tuzahera mu bukode, ndarivuguruje, twubatse amazu n'utuzu. Ndavuguruza ijambo bavuze ngo muragapfa mudakize, ndabivuguruje, mbivuguruje ndi mu mavuta, ndi mu butware bw'isumba byose, ndabivuguruje. Abavuze ngo turakagenda butwirireho, ndabivuguruje, ntabwo buzatwiriraho, ahubwo hazakizuba ryo gukiranuka riraturasiye, byukura bagirane, kuko umucyo wawuje, ntabwo buzatwiriraho, ahubwo umucyo waje. Ayo magambo yose ndavuguruza, ayo mu cyaro n'ayo mu mujyi, ayo abanzi n'ay'abarozi yose ndavuguruza. Uyu muntu wanze kukongeza, ndamuvuguruje, ndi kumubona, ndamuvuguruje pe. Uyu muntu ushaka kugwa mitasiyo y'agahimano ukajya gukorera kure yaho utuye, iyi mitasiyo ndayivuguruje. Vuguruza, fata ibintu bibiri nawe uvuguruze. Vuguruza aho kabyara w'ijuru ryaje kuvuguruza amagambo yose atari meza ku buzima bwacu. Ndavuguruza ijambo ribi bamvuzeho, ndavuguruza yo banyogosenge bavuze, ndavuguruza yo basowanyu bavuze, ndavuguruza yabo mwiganye bavuze, ndavuguruza yo mama wawe mubi yavuze, ndavuguruza yo bamuyomba babi bavuze. Byose turabivuguruje, tubivuguruje turi mu butatu, Imana Data, Imana Umwuka Wera. Ndavuguruza abasazi bavuze, ndavuguruza abakonikoni bavuze, ndayavuguruje. Ndavuguruza iryo muganga yavuze ngo indwara ntikira, muganga yavuze ngo kanseri ntikira, ndabivuguruje nizikire. Nteye muri kanseri ndavunaguye, nteye muri diabete ndavuguruje. Sohoka, rekura mibiri y'aba bantu, sohoka. Iyi kanseri yo mwibere ndagukanda kanze, sohoka, ntabwo ndaranamo, sohoka, ndakuvuguruje. Ndavuguruza za hyper na hypo, ndabivuguruje. Ibi byose muganga yavuze ngo genda ubane nabyo, izi ndwara zo bafite ubumuga, ndabivuguruje. Ubumuga nibubare kure, ndavuguruje mu izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera. Amina. Kubitira Imana amashyi, dusereburira Imana aho uri hose. Shima Imana. Dukomeye Imana amashyi menshi cyane, amashyi n'impundu, impundu nizawe. Tubyinnye intsinzi, turaserebuye kubw'ibyo uvuguruje, duserebuye abapagani uvuguruje, turaserebura butesheje, turaserebura uvuguruje inama z'abajura bari bapanze gutera, turaserebuye. Habwa icyubahiro. Iki ni cya kiganza kijegeje muri amasegonda asigaye, cya kiganza kidasanzwe. Gira gutya. Turavuguruje, vuguruza. Turacyavuguruza iki kiganza, turakinyeganyeje. Iyo tukinyeganyeje tuba tuvuguruje. Imana ihabwe icyubahiro. Shalom. Tangazo rya mbere, Yesu ni umwami. Tangazo rya kabiri, ejo nibwo dutangira amasengesho yo ku karago. Aya masengesho yo ku karago kubasengera Imana yantegetse yo guhora. Tugiye gufata intwaro, tugiye guhagurukana intwaro muri aya masengesho y'imisi 3 yo guhora. Ndumva ndi mu mavuta yo kubasengera mpaka. Ndashaka kubona mutabarwa Imana inkoresheje, ndashaka kubona abantu musubizwa Imana inkoresheje, ndashaka kubona abantu muruhuka Imana inkoresheje, ndashaka kubona abantu mwakira ibyanyu Imana inkoresheje, ndashaka kubona abantu ubuzima bwanyu buhindutse Imana inkoresheje. Ayo niyo matangazo dufite. Imana ibahe umugisha cyane kandi ibakomeze. Hanyuma nimba bibamwe iby'umwuka, Uwiteka akabashoboza mujye mumbibamo iby'umubiri. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Shalom. Nzashima Imana mvuze